Amaye koko no mu nda hari Mbese turaguha ibyo tudafite? Natwe twashonje. Natwe inzara. Ni Twashonje. ukuri mu ndwano kabisa. Ahubwo ubu N'urugendo tugiye kujya nagiye mu buriri urugendo turyame rwo nagiye kuko nta rwonyine kundi. Naba nanabikoreye. Zana ariko. Oya. Ese uru Oya, ariko Dore bari gushaka kubinyaka. Mbega ubugegera! Maze nihereye umwana ibiryo, ariko ayi wajya unkoraho ubwo bugegera. Shabi, aha bino biryo biraryoshye, baruka ari noheli, ntawe mbizi, biraryoshye. Noneho hano harimo isosi batetse, nimba ari umunyu, nimba ari iki, ntawe mbizi. Yego, nzi ndi kumva ehe, ni ubwa mbere ndiye gushya muri kuri noheli batekaga ibishyimbo n'ibirayi. Ntabwo ukavuga ko hariye noheli? Yego, cyane rwose. Nzi ko kuri noheli nyine abantu bose baba bari kurya inyama, bakarya agafiriti, umuceri, amakaroni, utuntu nk'utwo nyine. Sha, iwacu ntabihaba, ariko uyu munsi nimba bishe igini, nimba bishe umuntu, nimba bishe igikara. Uyu munsi bishe umuzungu. Ibi biryo biraryoshye pe. Yego, birumvikana twariye ifiriti, ariko nta nyama zirimo. Nanjye muri kumva. Nta nyama zirimo, nta karoni ririmo. Reka nkurabure, zashize, ntabwo uri kumva mu isosi inyama. None se abantu babagaburira inyama, babagaburira ibiryo bitarimo inyama? Nari mbizi ko abana aha hano tubira abana benshi ntabwo bazihereza rero. Nabishatse kuvuga ngo wahishaga barya. Barya. Ya. N'aka gafiriti nta kuntu nyine gira uku nguku. Niyo mpamvu numvaga hahumuramo inyama. Shari, bari bazitetse pe. Noneho papa umva papa cyangwa mama, none nabonye ikintu kirava bakatugurira inyama, ariko hano haba bazi utatinze icyumba, binjiramo bakoramo, binjiramo bakoramo. Ngaho babyiyongoje batera. Mpamvu nyine kubera nzi kuri buze kunzura, nabitse ifiriti, umuceri we ntabwo bari kurya ngo bamare, ndacana nshyushya isosi, uburaje nyine dutatwirira. Ayayaya. Maze no kunanirwa igihe nagende ndi kuvumba noheli, nkaba nta na hamwe ndabona bari kuyirya, ariko hano hirya wagira ngo iriyora. Ariko ko do aho ugashyira usome kira usome kuri ka inaji ni akaguzi pe. Ya, aho ni sawa cyane. Aha ko numva sigiye gupfa, ahubwo wasanga ko abakobwa b'iyi minsi mbazi, ntago ubwo ntago wibutse kondomu wakoreye aho. Ntabwo navaho ngo nkubeshye pe. Ni gute ntabwo ndi isugi? Ntabwo ko nakoreye aho ngaho, ubwo menya. Hariya cyangwa se hariya tubanza ari aha ngaha. Reba irangije riri kuza kubunga hano kuri Noheli. Ntase kuri Mbese kuri Noheli abantu barazerera? Reba ukuntu iri kujya. Shari, mukanyaza kuza akadusanga turi kurira agafiriti kanjye barakajyana. Shari, kankwereka, ndabona turi gukomeza kuza hano, reka tujye duteretse hafi. Ajya kubona araza arabiriye byose da. Yego, ni ukuri Noheli bunini. Abariya ntibajya Twagize bihereza. none kagiye kuza. Ah, muraho muraho. Noheli yagenze ite sera? Mwebwe yaba yabagezeho? Yagenze neza pe. Nta Noheli yaciyeho hano yiruka, nawe hageze mbabare. Wagira ngo uri kumbeshya ye muko. Ntabwo Kandi nakubeshya. mpakatiye numva hari guhumura, hari guhumura. Hahumura iki? Ibintu bijyanye n'inyama, Se umuceri w'ipirawu. Ntabwo uzi ko amafaranga muri iki gihe yabuze? Amafaranga yarabuze wa musore. Yarabuze, ariko hari ukuntu bayashaka ku buryo kuri noheli aba agomba kuba ahari no kuri bonani. Ubundi icyo kikuzinduye watemba agashati keza. Kabisa kabisa, udukabutura niriwe ngenda Wiriwe imisozi. ugenda ngo urebe ko hari aho Shano waba ngaho ugasanga basi barashimba. bari kurya. Natwe Ase ko twabwiriwe. wagira ngo muracyanabifite, nta nubwo Natwe murabimara. twabwiriwe. Ahubwo nushaka unitahire, dore natwe natwe twabwiriwe. twabwiriwe. Ko numva se hano hantu Kandi hari ngo guhumura byitwa ngo ni kweri. kuri noheli. Sha wa muhungu we rero wahora n'iki, natwe twabwiriwe inzara iri Muri kwenda. gusa ntabwo bigaragara Niba yuko natwe mufite turi buze inzara. kwigenza nkawe, si ntabwo turi. None se reba noneho abana b'abakobwa turi kugenda dukatakata mu bipangu by'abandi dukoma. Oya, nta kibazo. None se kuri Noheli ko nta wakwima? Oya. Ahubwo hari guhumura bihe Ariko nyine niyo baguha bifatwa hakuza nabi. Uzi ahantu mbyumviye ku muhanda epfo. Ako mbese kore guhumura ubucericeri agasosi. Ariko se wa musore, ubundi urimbwa? Ko tubona uri kurehareha amazuru, Ubundi. wareguye rega, urenda kugera he? Ntabwo nzi aho uri bugarukire. Harimo n'inyama. Harimo ntabwo ari twe twatetse, ni abaturanyi. Zakoze ni abaturanyi, ahubwo ubu wakase hariya hirya. Ahubwo dukorera. ubu wakase hano inyuma nyine Hano niho ukagenda numvise ukagira uko kabisa wigenza. Kandi nagiye ahantu henshi cyane. Urangije uravuga ati hano Hano ntabwo niho twatatse, batetse ibintu byiza. twanabwiriwe. Ariko kuko no mu nda hari Mbese turaguha ibyo tudafite natwe? Ntabyo twabwiriwe, Twashonje. natwe inzara iratwica. Ni Twashonje. ukuri mu ndwano kabisa. Ahubwo ubu N'urugendo tugiye nagiye kujya mu buriri urugendo rwo turyame nagiye kuko nta rwonyine kundi naba twabigenza. nanabikoreye. Hari abantu bagitetse, mwe yakuye amaboko mu mufuka mwakore. Noneho uwo muhumuro None se urimo uratuma uzabeshwaho no kuzerera mu ngo z'abantu ngo urimo gushaka abari buguhe? Jya kuvoma unywa amazi Umusore birashira. nkawe ungana nawe ntabwo ukiri uwo kwirirwa uzerera Uwo ahantu ngo muhumuro baguhe wonyine ibiryo. uri Rebera gutuma ukuntu inzara usa byonyine face to face. Ntabwo muzi ko kuri Noheli abantu basangira kandi ari pate None se Christmas. turasangira watetse? Watetse. Watetse cyangwa wahashye? Ntiwahashye, ntiwatetse, natwe Ntiwahashye, ntiwatetse, ntiwavomye, ntiwakubuye. Nushaka ahubwo witahire Ariko kuko ubundi nta kundi ubimbwa wabigenza. Imbwa niyo nzi igenda irehareha. Ese uri mu biki watuje ukaguma Erega hano? Ndashonje. Urashonje, natwe turashonje. Wa musore, ubundi mubaze. Ubundi uri gati ki? Abe, abe. Neza bite? Sawa. Ese ngaho da, none se reka mbabaze ko mwihereranye uyu mwana ntimumuhe ku byo kurya, kandi mbona ese mwana Ariko se umuntu kuri Noheli Ma, umuntu uzerera kuri Noheli, umuntu w'umusore, niba ikintu cy'igisore kireshya gutya. Namwe muri ibisambo. Ukuntu mwambwiraga ngo nta n'ibihari koko. Mubonye undi mwana aje ngo mwifatanye mu munsi mukuru. Yavomye se? Yavomye? Ntabwo yavomye. Ariko muri Happy ingegera. Christmas. Ntabwo tugomba yavomye. kuyisangira. Reba nawe, mugomba gusangira n'abakene ku munsi. Ma, nta nubwo natwe biduhagije, ntabwo turiye inyama kuri Noheli n'agafiriti dore ngo nkamwe ntako ntamu. Murangije murabihisha. N'abihisha. Yewe, kanjye kumuzanira ibyiwe, ariko muri ingegera, ubugegera nk'ubwo ngubwo mutazongera. Ikintu cy'igisore Nawe. kigenda kibunga kuri Noheli Ubu se? se ko uyu mushyitsi wamwakiriye undi mwana nuko Ni umushuti wanjye. Ariko nanjye naba mu Ariko ugomba Marine ni umushuti wanjye. Ubu si unywe muzihe? Gasha mwa bakobwa, mukuntu muri n'abeza, reba uyu afura. Ariko si ubwiza Reba warabona. nawe. Reka manze nkubwire. Mukagira Ubwiza ubusambo. Turi beza. Wa musore we. Turabizi, ariko ubitwibutsa niwe utubabaza. Mukagira ubusambo bungana. Ibyo ntibikureba. Ubu n'abashyitsi banjye Ni iwacu. hagize uwo tubana ntabwo yajya atanga Wese ninde wabana ibyo kurya. nawe? Ninde wabana nawe? Oya, umutima w'umuntu ntabwo umenya uwo muzabana. Ntawakwemera ariko. Twakwemera. Wenda. Niyo Nta gahunda byadutungura. dufite yo kuva mu cyaro, uri kubona twe Ubu wasanga mwana bihaze mwari mwabinyine. Njye ndose ngiye kubana nawe nabyuka ngasenga pe. Mwamaye nkakozamo n'ikintu. Ese urakoramo urakora mu ki? Ukuntu n'ubundi ni uriya mumama. Urakora mu ki? Bagiye kukuzanira ibyawe, tuza, bagiye kukuzanira ibyawe musore. Ese ubu koko Inzara yakwishe, ariko nyine ihangane. Musore, ngwino wicarira hano nkuko, ariko baba bakwihereranye. Ese icara ku gatebe. Wicare hariya witubye. Ngase nimukuraho ibiryo byanyu, yicarira aho ngaho ba muri ingegera. Abo bakobwa Ku sinzi munsi mukuru mukigira sinzi imishwi. kabisa no kubona abagabo ko bitazabagora. Narumiwe. Cyakora umva, iyo nda nimutayigabanya ndabakozaho. Iyo nagenda byonyine ni nkaho mbikoreye n'urugendo. Aba bakobwa sinzi kabisa, reka babinyime ni mu gihe byari byiza. Ntabicyaha. Ntabwo ari N'ubundi wowe wabimpaye. bagiye, nushaka ubicyaha. Ntabicyaha. Ubundi Ntabwo ari wowe n'icyakoze. wabimpaye, ese kutampaye ku byawe? Nta kuntu ruri kurya. Se wariye gake? Wareba gake ko nta muntu muri gusangira. Ntumurarya gake. Mwari mwabinyimye. Kandi w'inyegere gera no hirya unana winkoraho cyangwa mbikwaho. Uri na mwiza. Abakobwa, urugo rwanyu ruvukamo abakobwa mukagira ubusambo bungana uku. Rega ikibazo ni uko utahinze. Nikahinze, nikabomye, reba ukuntu ruri kurya. Se wariye gake ko ntawe uri bubikwake? Shari ubwoko buragwira. Mani. Ari tugiye kugambana, urumva ubundi wabicyaka hano mama yanagiye, ubundi bwo tukabyirira. Se mama wawe naramuka aza agasanga uri Mama kumwe? Ntabwo yankoraho, mama ntiyankora, nta kuntu ruri kurya. Ariko n'ubundi umaze gukura, nta kintu ungana bugutware, bimwake. Ntiwabona, ngwino tubicyake. Bimwake, n'ubundi utwo ni duke. Umuntu yagumbye yagumba ahangaha. Ariko se bimeze bitera, bimeze bite? Batari mwebwe mwabimpaye. Zana, zana, ariko zana, ariko uru uri kutamesa. Reba, bari gushaka kubinyaka. Mbega ubugegera! Kandi waba nyine. Maze nihereye umwana ibiryo, ariko ayi wajya unkoraho ubwo bugegera. Njyewe nabwiye ko uyu muhungu yicara ahangaha mukamuha umutekano, ntabwo yaje agasanga ibyo. Ese mareba runo ukuntu ruri gutamira, ni rwanavomye none ngo nta n'ubwo Reka twari ndibunahawe. Kuri Noheli hari abantu None se bagomba. reka nkubaze, ayi urinda wajya guhubira ibi biryo koko? Ibiryo byo natwe uko tubona papa wawe abihaha akabizana, urumva? Kari papa se yose arise, kari papa yose arise. Akirira basi. Zaze mu rugo, nzaguha amazi, tugira robine. Se amazi se, umuntu ufite robine yirirwa abumva atagiye iyo yagurije. Ntayo waza. Ntabwo wanywa amazi Umva, reka yonyine rega. mbabwire, ubwo bugegera iwacu nta bubaye, keretse niba warakurikije se, sibyo? Papa ni agahugu. None se ubwo bugegera wowe wakuye he? Abo kuyiwabo. Uri iwacu turi ingegera? Umva, reka nkubwire, ndaje ndabwira iwacu nujya uhagera, kubera umbwiye ko ndi ingegera, umukobwa wabo ni ingegera. Nanjye iwacu Ntuzongere turahafite. kugaruka. Nongeye kukwereka aho wicaye. Nirugende. Tukaze wibera iwacu, ntakwirukana. Ndakwiyanga. Umukobwa ntabwo Hoshi, twigendere. sinzi ko azapfa no kubona umugabo pe. Ariko mama aransetse, ubu ngubu warujyanye he? Baragakubitwa n'inkuba bose. Wagira ngo ni umwana we. Bajya hari ahantu baziranye, wasanga ari cyabyaye hanze, akaza akabeshya papa ngo ni inkumi kandi yarakibyaye. Byanashoboka, ntawamenya ibyabo. Ariko ukuntu arurwanira. Cyari rero mama, rero kiriya gihungu nimba ari cyabyaye hanze, ubu nanjye birancana. Nubwo se buriya we hasi icyo yabyaye hanze, ahubwo akabeshya papa wawe ngo nta mwana agira, ni inkumi, ngo aracyari inkumi. Ntabwo yari inkumi, akabona adashajije, batubyaye turi bangahe? Bareba ukuntu yabaye. Mwiriwe. Papa ni umusore. Mwiriwe. Ari bite? Ni byiza papa. Ndabona wabonye umushyitsi. Ni agashiki kanjye. Umunsi Umeze mukuru ute? ndabona mwawubonye. Sha papa, wahorana iki? Hano haje urugabo urusohora, niba ari urusore, niba ari urugabo, ntabwo mbizi. Niyo mpamvu muhoza numva mwitotomba se. Ruraza rugumye hano ngo turuhe Noheli, turuhe Noheli. Twari turi kwirira kandi nta bindi byari bisigaye, ni ibi byonyine. Mama numbaza ahantu nabikuye, nimba ajya guhinga agasiga yishe ibiryo. Mwari mwabi none se yo mumuha nawe bakarya? Ariko se papa we, twari kumuha uzi mama impuhwe yari amufitiye, wagira n'icyana yabyaye hanze akubeshya ko ari inkumi. Ibyo ntabwo yabibura. Yarabigukoza byo byemeye. Sikuru umva aranamutwaye ajya Ibiryo se kurira birahari? n'abandi. Ajya kumuha, ajya kumuha, ntabwo mbizi nimba bihari, muhamagara umubaze nimba ibiryo bihari. Sawa, reka njye kure. Uwo mushyitsi wawe se ni uwahe? Iwabo ni Ikibungo. Aryoherwe, nta ribi. Yego, murakoze papa. Aha turi kubona papa atakiri umusore. Aracyari umusore, ahubwo mama wawe arashaje, sinzi n'ikintu Ahubwo- yamukundiye. Duhaguruke tugende mu nzu tugire ikintu kizafatika dusaba.